kuri uyu wa kabiri tariki 6 kwezi kwa 12 2022 ubwo twungutse umwana w'umuhungu twari dufite iyo myaka tumutegereje imyaka 10 tushika mu bitaro narinjiye ngiye kureba madamu nyeretse neza ineza utweretse neza ihambaye manura komeye manura hambaye ntanumwe muhanye byose ni byawe mana byose ni byawe none impundu amashini ndirimbo byose ni byawe abandi babzuka kujana abana ku ishuri twe tutabyutse kumva ni kintu kibabaje cyane ntabwo iteka bahora baseka hari igihe abantu bavugana mugabo n'umugore iricyo mudahurizaho ariko iyo umwana hari arabahuza niyo akantu kamubaje gatoya umutima ugakubitaho ngo ni ukubera hagiye haba abantu benshi bakaduhanurira hari hagiye hatugira bene izo challenge z'abahanuzi baduhanurira. Yes, inshuti bavandimwe ba Sultan Online TV muherere hatandukanye reka twongere tubaye ikaze mwe mudukurikiranye muri muzanyu muri gahunda zitandukanye. Yes, kuri mikro nge nitwa Kega reka mbashimire cyane nuko ubwo muri kubona pasteli hano kuri mikro dufite byinshi twaganira nuko n'umupasteli n'umubyeyi wa benshi nuko nuhagaze ku rwobo rw'irimbukiro kugira ngo aganishe abantu muri ya nzira ntoya ariko ituma benshi bazaba mu buzima budapfa bwa buzima buhoraho reka tumusabe atwibwire hanyuma twiganirire. Ya mazina nitwa Paul Bisengo ya nkuko uvuze ndo mu pastor tuyano mu jya Nairobi. Pastor urakoze reka twiganirire mpite nja straightforward kugira ngo tuze gutinda navuga mu ijambo nyamukuru nuko icyo tugarukaho tugaruka ku muntu abantu bagarutseho tugaruka ku gikorwa cyavuzwe cyagarutsweho na benshi tukagaruka kuri za nyenyeri zimurikira benshi kugira ngo zikomeze benshi nuko tubive mu buzima muzingo dusasa inzobe tubikure mu rugambo ahubwo banyirabyo babiganire nuko ariko ingingo nyamukuru hano no gushima Imana dufite amakuru yakoreshwe ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye buri muntu yagiye azisharingaho navuga bikuru n'imbuga nkoranyambaga akoresha hari WhatsApp status hari Instagram hari nuko ni inkuru ivuga ku mwana w'umuhungu nyuma y'imyaka 10 mu byukuri mutegereje isezerano hariho amasomo menshi mwatwigisha iyo nkuru niyo yatumye tugushaka ngo tuganirire nuko ariko ijambo nyamukuru nuko urangiza dushimye usumba byose kuko niyo igena duhayo makuru hanyuma byibuze tugire uwo dukomeje mwari mu kigero kimwe tugire nuko tugarura ishimwe ku Mana yabikoze nuko hanyuma twishime tunashime n'Imana tuganirire. Urakoze cyane Kega kwanza ndagira mbanze amashimire ko dusanze hano mu rugo kugira ngo shore kushima n'Imana hamwe turabashimiye rwose mani bahereza umugisha ikindi iyo nkuru niyo n'impamo kandi tufite natwe amagambo make nitunanirwa kuvuga bimwe tubishira ku murongo biraba byatewe niyo nkuru numvise yaraye ibaye kuri uyu wa kabiri tariki 6 kwezi kwa 12 2022 ubwo twungutse umwana w'umuhungu twari dufite iyo myaka tumutegereje imyaka 10 twaciye muri byinshi byo gutegereza
kugeza ubwo dusa nkaba nkabaretse mureke turekere imana na urabyumva ko umuntu wese iyo ashatse yubatse urugo uba wumva igikurikiraho ari ukubyara nyuma yacu hamwe noneho na n'imbuga nkoranyambaga n'ibi bintu bya media byaje dushaka twe nta kintu nka happy wedding anniversary byari bihari ariko nyuma ukabona abantu bandi wanditse HY A umuntu yagira umwaka ukabona munsi akubisa akabebe twebwe twarabikoze nka kangahe nyuma yaho biziye ngira madamu uti tubyihorere ibintu ku iyo umuntu agize gutyo baramo umuntu akwandikira mugeje abana bangahe akabwira ati twaratinze nubu ubundi ukabona niwe ugize ikibazo asa nk'ari ugize ikibazo sorry ushaka rero ukabwirwa ngo sorry urumva nawe birababasha ariko nyuma y'iyo myaka Imana yabikoze twarayitubyaye turashima Imana nkonkwe kandi rwose yamigisha bavuga mu ma reception bavuga ngo muzabyara abahungu n'abakobwa ubu bimwe mwatangiye kubikoraho Pastor katuganire nuko asandi kumwana yaravutse kimwe na wawundi wavutse i Betelehemu iwe yaje kumwami w'abami ari kumwana w'umuhungu wavutse mu rugo reka tubishimira Imana reka turebe ingingo nyamukuru zakomeza byibuza abandi ubu ngubu urimo urabibara ni inkuru ariko inkuru mbere yuko tubintwari haba sacrifice ntantwara dafite sacrifice noneho tuganire ubukwe bwarabaye ukwezi kwa mbere abandi bageza amezi 9 cash n'umwana umwaka wa mbere kugeza mu myaka 10 ufite byinshi wanyuzemo mufite byinshi byagiye biba navuga bitakaza bibatakariza wa munezero runaka mu rugo turaza kuvuga umwana mu rugo niki kuko babaye igihe kirekire mudafite umwana ariko mu gutegereza hari n'ijambo wagaragaje kuri status uvuga ko isezerano ry'Imana iyo abantu umuntu ari mu kibazo amahanuza aba menshi amwe y'ukuri n'andi ataraye ukuri nuko abukuri iyo tubonye asohoye niho dubasha kumenya abata ibitari byo nuko mvuze byinshi ariko wewe uragenda wisanga cyane utuganirire nkwenda gukomeza benshi n'Imana yabikoze amashimwe ari mu mitima ariko nabera bahagararanye namwe nanone bari mu gihe cy'amashimwe reka mbishire nko mu ngingo nka zingahe kugira ngo bibashe wenda kumvikana ica mbere nuko iki ari kimwe mu kigeragezo umuntu atavuga ngo gituruka kwa satani ahubwo ni Imana ijibyemera Imana ikabyemera akakanye ndi kuvuga hari bagenzi banje bamwe tumaze kumenyana kubera gutegeranya kuba duhuje kibazo nubu ndatekereza ko harabo na uzembwira nijoro ndabwira ati ninje njenyine ushobora kubahumuriza mukumva kuko iyo muhuje ikintu muba muri murumva ndabazi benshi aya magambo arabafasha ariko kandi arafasha n'umuntu ushidikanya kugukora kw'Imana mu buryo butandukanye Imana irakora mpereye kuri indirimbo ya Ben na Chance ngo Yesu arakora na oya siyo ni yindi igiswahili ngo Mungu akifanya nini anakuongezea ngira ngo nabo bahuye nako kantu ndakita kantu kandi kibari ikintu tukita kantu muri twa ariko mu byukuri muri wowe kibari kinini munsi soke iyo ndirimbo ndabyuka narayibonye namanzimya televiziyo nasanze madame ari kuyitegera asa nk'umuntu urangaye nabwira ati yireke iyo ndirimbo yarashi muri ndirimbo harimo abantu benshi Imana yagigira none wagate umuntu agatekereza nje wizangeraho ryari iyi ndirimbo nyiririmbi Zaburi ya 34 ndayibutse izivuga ngo nshize indirimbo nsha kanwa kawe mu byukuri buri muntu wese Imana imutegerezanya iyo ndirimbo kandi kayimugezaho urugendo navuga ko twahuye na byinshi kuva umwaka twashatsemo twarategereje tubona umwaka urarangiye majatse 2013 mu ntangiriro ni ukuvuga ngo muzi intangiriro z'ukwa
z'uyu mwakuza mu kwa gatatu tariki 9 bari kuba twejeje imyaka 10 nyuma y'umwaka umwe na nashingiye murumuna wanje nashatse muzehe amaze kwitaba imana numvaga ari kintu ca tunezeza mu byukuri turategereza tubona ndi tubyaye undi mwaka tangira gushingira abantu umwaka nashingiyemo umwaka nshaka mu mpera nashingiyemo mushiki wanje nkurikira ubwa kabiri umwaka ukirikira nshingira murumuna wanje nkurikira aho bose barabyaye nari maze gushingira none na murumuna wanje mushiki wanje wundi nkurikira ubwa gatatu yarabyaye nashingiye bashiki wanje nshingira bo kwa data wacu nshingira abantu benshi nko kwahoza ubivuga ko turi ababyeyi ba benshi nabaye na pare w'abantu benshi abantu barenze 20 bose barabyaye mutima ukambwira ngo haguruka uje kubahemba tukajana na madamu tukabahemba ibyo byose twabiciyemo bikaba muri twe kumva ni igikomere ikindi ntabwo navuga famiye zacu ari yanjari ni ya madamu n'abakristo ntabwo twahuye n'ibyo bigaragezo bikabije byo kuvuga ngo turabwirwa amagambo mabi cyangwa turavuga ngo shaka undi mugore cyangwa ibintu nk'ibyo byari kudukomeretsa ariko ntabwo twahuye nabyo kuko n'abakristo ica gatatu muri byo nje usibye kuba umupasiteri namenye imana no kuvuga mpagaze hejuru yazo ibyo rero biri mu byo twahuye nabyo bikatubabaza imbere ariko hanze nanone dufite inshingano zo gukomeza abandi mu buryo butandukanye bw'ibindi bigaragazo bahura nabyo ikindi umupasiteri nk'uko bise twagomba kuba ari kabana bavutse ahandi mu rusengero tubarika buri munsi ariko tukavuga ati se mwoka byaramwe twe tuzabarikisha ryari umunsi wo kubarikisha ko ndabona hazaba hari nk'abapasiteri bose izaba ari ordination rero ibyo ni ibindi bintu bikukubita mu mutima ariko tukabikora kuko twizera imana hari imana yigeze kubwira Paulo yasenze ngo yari afite igishakwe waje gusenga ngo imana ikimukureho ijwi riramusubiza ngo genda ubuntu bwanje buraguhagije twumvaga duhagijwe n'ubuntu bw'imana ariko ico kintu cari igishakwe mu mitima ikindi navuga ikurikiraho nashatse umudamu w'intwari mu byukuri ya hari igihe ncika intege iwakan agakomeza agasenga n'umu muri departement yiwe n'umuntu usenga cyane ndavuga amasengesho muri yo departement yo gusenga agakomeza gusenga tukaganira amagambo y'imbaraga ikindi nanje ngira kwizera kandi nta kintu kiza kinkanga ikindi cyose uko cyaba kingana ngerageza ndavuga muri kamere ya gikristo kwizera kwanje kwarahagararaga ngasa nta n'udafite ikibazo ariko gihari kuko iki ni ikintu wo guha ibindi byose bo guha amafaranga bo guha ibintu byose by'ubuzima bikenewe ariko ntabana bumva ari ikintu kibura ibyo byose twarabihuje ndanamushimira urabizi ko ari bwo twabyaye arashari kwa muganga ku munsi w'ejo azaza ariko mfite ishimwe nizere ko tuzasubira tukaganira nawe ahari ya rero icyo ni ikindi kintu cyadukomeje kuba twembi mu rushako rwacu hari hariho guhuza izo mbaraga tukagerageza ku icyo nasorezaho kugira ngo bibe hari ikindi umbaze ukimbaze wabajije waruvuze mu buzima bw'umwuka byagenze gute hagi haba abantu benshi bakaduhanurira hari nigeze kubona abantu benshi umuntu umwe yigeze kutubwira ngo ngo madamu ngo arasama ngo muri uku kwezi hari mu kwezi kwa gatatu sibye ko yagerageje kuko ukwezi ko niko nyine n'ubundi byabereyemo ariko umwaka ntiwariwe iwe yaraje ku rusengero aranabwiriza neza ariko aravuga ngo Imana iramubwiye ngo arasama uku kwezi ukurikira kwa kane turi mu kwa gatatu ko ntaho uzaba wagiye tuzaba tureba ariko ntibyabaye baciye umwaka asubira acundi imyaka iracamo
iyo tuvuganye nawe taratutumira ku rusengero toya tuzababwira kubera ko yaratubesha hagi ha tugira benizo challenge z'abahanuzi baduhanurira ariko hakaba nabyo Imana yakoresheje kandi bafatikanyije natwe uyu munsi bakatubwira ko byagenda neza ariko natwe Imana yaratubwiye yaratwibwiriye twenyine yatubwira ati zabaha umwana ntabwo yatubwiye ngo nzamubaha mu myaka 10 ariko yari yaratubwiye tubyizeye neza ariko umwaka wacaho undi wacaho tukabwira Imana ati twarambiwe rero ibyo duhura nabyo habe n'ubu mu kwezi ushize ngira ngo hari umwe wigeze kunyandikira arambwira ati ngo wabonye ngo hari kibazo kibaye mu gihe cyo kwibaruka hagati ngo umubyeyi n'umwana umwe nabwira ati uyibwire iyo Imana yakubwiye ngo yabeshe kubera yuko twarasenze turasenga ubwacu sengana nabandi n'ubyukuri twizera neza yuko umwana azaba muzima nyina akaba muzima ko byagenze ubu nyina karonse umwana umwana w'umuhungu Pastor neka do twifashishe navuga ubuzima bwa buri munsi mu rugo umwana ni itara haba umunsi w'ibyishimo akaba umunsi wo gucika intege byo n'ubuzima buri ku bantu bose ni nkiki wabonaga kiguciye intege ni kiko wumvaga kuba nta mwana kiguciye intege ndakikubwira ndetse nashaka no vuga n'ibindi kimwe muri izo no kuba abandi babyuka kujana abana ku ishuri twe tutabyutse kumva ni kintu kibabaje cyane hari igihe umuntu abyuka akaruja mu zindi gahunda ukabona ababyeyi bose wese kararwana n'abana ku ishuri ico ni kimwe ikindi ni gihe ni gihe cyo gutuma umwana murabibona ko abe nubwo yaba muto hari kandi umutuma hano mu nzu hari ibintu rero abagabo bagira njewe Imana yankoreye iki nabonaga igihe bisaba ko ari madam ugende inshuro nyinshi anje ngahaguruka kamugendera iba ari kintu cyo mu gikoni iba ari kindi igihe cyo gutuma rwose nigeze no kuzanja kwiduka mugihe cyo kuvuga ngo umukeneye gutuma umwana aje kuzana fanta cangwa umugati kabwira Imana ati ngiye kubyuka iba ari kare mbikore ugume ubyitegereza ko ngiye kwiduka ari umwana wari kugenda rero ico kintu mana rero ibyo ni ibintu bimwe akandi ka gatatu ku mwana ni gihe ntago abashakanye ntabwo iteka bahora baseka hari gihe abantu bavugana mugabo n'umugore irico mudahurizaho ariko iyo umwana hari arabahuza asho urumuhamye rumuhamya nabandi nabahamya iyo umubyeyi akuzaniye umwana ngo akire umwana ubwo mwakosanye wenda iyo umufashe cyagihe wumva umutima mwiza kuri mama wiwe kuko ni mama wiwe nta umugabo n'umugore ubundi biriya ni biba bitwereka tutagomba gukosana ariko kubera ko turi mwisi biraba hari ibintu mudahuza ariko umwana ni umuhuza w'urukundo rw'ababyeyi kenshi hari kese tutagira nk'abagabo ariko zikagira aba mama cyangwa se abagore twashatse wowe nta waguhagarika ngo kugira se nubu ariko iwe gasanga baramubwira banyirasenge banti bande ese nubu noneho iyo yiriwe ugasanga garukanye intege nke hari ibi utuntu nk'utwo ngo twagiye tuba muri runo rugendo rw'imyaka zarabaye ubwo nari nkubwiye ko dufite family impande zose z'abakristo ariko tibareka kubaza kandi umuntu tegwa na stile yabajijemo hari ukubaza akumva yagukomerekesha kandi wenda ari ibarisha wabandi ariko usibye nawe nubwo ngiye kumuvugaho nawe habe nanje arumbaza kumva baranyibukisha erekavuze abantu cyangwa umuntu akaguhamagara akakubwira ngo ngwino nkubaze ngo nubu umwana
rimwe kumva ndi wamusubiza kubera ko karakubwira ikintu wenda anazi ibyo rero biremye bikomere ariko nk'aba Kristo twatugomba kuja hejuru gatoya madamu rero nawe byagiye bimubaho umuntu akagira ukabona yamanutse hari n'ikindi kintu gusa igihe yumva cyo kwigunga ukamubona ariko ukamenya ko ari cyo agatekereza niyo akantu kamubaje gatoya umutima ugakubitaho ngo nukubera ukumva ibyo birahari ukabona yaje ariko mu byukuri azabyivugire wenyine ndatekereza ko namubaye hafi muba hafi mu buryo bwo kumukomeza kumwereka ko nta kindi urebuka ko ise wa Samweli nawe yamubajije yabwiye umugore ngo se ngo hari sinkurutira aranga anaravuga atayaye ngomba kubona umwana wanje apana wowe umugabo gusa buriya ababyeyi b'abadamu umwana ni ikintu kimuhuza kimushimisha kurusha ibindi bintu byose ibyo zatubayeho ariko uyu munsi dufite amashimwe burya abantu bakwita amazina menshi bakwita guka bakwita nde ariko izina dadi n'izina n'imana iritanga kuko ubu ngubu mwahinduriwe burya uyu muhungu yabahindura izina ubu muri papa naka hari nk'igihe ugira ikibazo cyaguhindukira izina umupfakazi yapfushije umugabo ntago babishaka ariko bimuhindurira izina akitwa umupfakazi bityo kuri mwe nk'abantu batari barabonye umwana ku myaka 10 ntago mwigaze kese yo kwitwa ingumba bajya batabyaye ngo ibe nka kielelezo muri community cyangwa se muri groupe y'abantu bo nibyo byiza twari tuvuze n'ubundi iyo umuntu atazi ko yazi ko mutarabona umwana mudamu ashobora kumwita cyane cyane nko mu mvugo z'abakuzeho gatoya ubona nko abantu iyo bagiye batera imbere bahindura imvugo ko kuvuga ngo ikimuga ntabwo uvuga ngo zarahindutse ariko kubona umuntu nawe ukamwita ingumba mba ntekereza ko bitagomba gukoreshwa iryo jambo mu by'ukuri byagiye bibaho ngo ni ingumba hari n'abantu rwose umuntu uzumvana ariko akamubwira ngo turi ingumba zabona urubyaro akaba n'abandi bantu muhura akakubwira ngo muracari batoya muzabyara benshi mukomere abo bantu bawumva umutima ubajeho mu by'ukuri abantu bakomeza abandi mu kibazo cyane cyane nk'iki ndababwire ngo kuryuba utanga ubutumwa bw'imbaraga nubwo utabwirije mu ikanisa ariko ugakomeza umuntu umeze gutyo wakoze wakoreye Imana mu buryo budasanzwe rero byagiye biba ariko nyine kindi wari uvuze cyo kwitwa dadi ni ikintu njewe nari nkeneye cyane ndabikunda kunda abana mu buryo budasanzwe n'abanzi baranze nshobora kwamanirwana n'umwana nkibagirwa gahunda zose nari mfite ariko umwe kubona umwana akwita dadi wahindurirwa iryo zina ni ikintu numva nkunda cyane mu marangamutima yanjye so nubwo twabuze izina ubu nyine dufite nk'amazina 10 twabuze izina dukoresha rifata ariko redi arahari iryo zina ryo araza gutungana aje ku murongo harara y'ubumufate ndumva I'm so proud y'iryo jambo yego papa benshi reka dusa n'abagana ku musozo tuvuga dutya kuko tuzagaruka na mami ahibereye bigaragara nawe yamarangamutima bya byishimo wa munezero ya zaburi iri mu mutima ayisangiza abantu reka unganire buno butumwa bukomeze butya hari abantu bamaze imyaka myinshi mwasanze kuri mnavuga muri icyo kibazo cyo kutagira urubyaro baragerageje bagiye kwa muganga inshuro zitabarika nuko za challenges z'ubuzima zageziza kugeza nu baracyategereje gukora ku Imana bababwiye ko bizaba bagira ngo ni bya binyoma ariko igende kiragera ngenera ubutumwa ku bantu kugeza amasaha batarabona umwana
kandi barashatse pe ubwo wumva kuri no ni racyari breaking news tuzitonda no nibarika dizaba riri official tubikore neza kugira ngo twishimane namwe nkuko tubifite mu nshingano za bibiliya tangira ubutumwa usibye nibarika ko turateganya ibiterane tutazi umubare wazo ndatekereza ko tuzaba turi kumwe ubutumwa bwa bagenzi banje bwo kugenera bagenzi banje usibye n'ubu butumwa bwa nonaha muzi kuri numva ari ministeri tuzatindamo ako kantu nakantu kagiye muri main function z'ubuzima bwo gukorera Imana kwacu gukomeza abantu bo muri department kuko baba ari benshi kandi bakeneye ihumure riruta ayandi mahumure bakeneye ubutumwa buruta ubutumwa babwiriza hara ku gatuti bakeneye gusangwa bakeneye ibiganiro bakeneye n'amasengesho icyo nababwira niba Sara na Abrahamu barabonye umwana ku myaka 98 Samuel akavuka ana kabona Samuel uwitwa Gatungo Sipuri akabona umwana ubu twarabonanye mu minsi itambutse itatu bambwira ngo bageze ku mwana wa gatatu nyabiru akabona umwana nyakirinda akabona umwana ndavuga gute mwa kazana Pastor Christopher akabona umwana nabandi bashuti bacu abona abo ndi kuvuga nzi nabandi ariko umubare ni munini natwe tukaba twabonye umwana ubu ni ubuhamya bw'abantu Imana igomba kugeraho uko bwije nuko bukeye bikurikije umunsi umwana agomba kuvukiraho kandi avukiye muri uwo muryango wabo bantu babiri bagenzi banje sinshaka kuvuga amazina yanyu kondagiraho cyangwa kumvaraje ariko nukuri muhumure buri muntu wese afite umunsi we kandi buri muntu wese afite icyo Imana imugenera ntabwo twasenga Imana ndagira ngo mbabwire bakomeze bikomeze ku Mana kandi turi kumwe tuzava muri iki gikundi tuzaguma tukinambemo cyane tubahuhamya kugira ngo bakomere ndagira ngo bakomere banambe ku Mana ariko abana babo baraje nabo numva muri ibi biterane turimo gutegura zo gushima ku bw'uyu mwana hazabamwo amasengesho hazabamo deliverance vuge gutyo iyo kugira ngo hagire ibindi bitangaza biturika kuri bagenzi bacu abazaba bahari n'abazaba badahari beni na chance bampaye ubuhamya kuri YouTube ndi kumwe n'umudamu wanje na mama twese duhuriza hamwe dusenga tukazo dukora uko batubwiye muzi kuri twahawe imbaraga uwo munsi hari uyu mwaka turavuga ngo itangaza kigomba guturika rero ibyo byose ne konda urabona ko mfite amagambo menshi ni mwanya ni mutoya mfite ibintu byinshi byo gushaka kuvuga kubisentetiza biragoye ariko mwagize neza kandi tuzakomeza tubiganire bagenzi banje rero bakomere Imana iri kumwe nabo kandi iri hafi cyane kugira ngo isohoze ibyo yababwiye nari kukubaza icyanyuma tuvuga ntese uhuye n'Imana ariko ni Emmanuel iri kumwe natwe n'ubu turi kumwe niyihe ndirimbo wumva ikuri ku mutima niyihe zaburi wumva watura Imana muri uno munota gusa tukiri hano kuko nyuma tuzagenda tubana navuga muri celebration zizogenda zibaza uyu mwana ariko kugira ngo dukomeze abandi tunashima Imana nari nkubwiye zaburi ya 40 aho Imana yashize indirimbo nsha ku kanwa kacu Isiraheli bagiye bava i Babuloni hari zaburi 126:26 bibiri zivuga ngo akanwa kacu yakujuje ibitwenge ngo n'indimi zacu yazujuje twabuze ico indirimbo twovuga ariko buri kintu cyose dufite ko turakibwira ngo tugituye Imana na tushika mu bitaro narinjiye ngiye kureba madamu indirimbo namuririmbye naramubwiye ngo narinjiye indirimbo sitatu akanya gatoya cyane niba nziririmba wenyine genda mvuga akanya gatoya
imwe twarinze twaraninze ngo wanyeretse neza ineza utweretse neza ihambaye cyo ko twayikoresheje cyane ni gihe cyo gutwita twari dufite amashimwe twaza dushima umuntu agitwite abantu barakubaza ati se muracashima imbere haracari bibazo byo kubyara umwana yopfa mama we yogira ikibazo kwabwira ngo turizeye neza turacakomeje kuririmba indi ndirimbo twaririmbye yaravugaga ngo manura komeye manura hambaye ntanumwe muhanye iyo ndirimbo ni ndende nayo indi ndirimbo twavuze ngo twari ko turirimba ngo byose ni byawe mana byose ni byawe none impundu amashini ndirimbo byose ni byawe twabuze ikintu dukora umuntu karaguhamagara akaririmba undi agasenga undi akarira tugahita turirana nawe wa undi tukaririmbana nawe nahamagawe n'abantu bo mu bihugu byose mfite message zirenga 400 muri telefone zimwe ko ndazisoma izindi zananiye ariko mu by'ukuri indirimbo ni nyinshi amashimwe ni menshi twapfukamye twabuza icyo dukora turashima Imana byose ni iby'Imana Pastor reka tugushimire navuga tunavuga ngo mukomeze mube muri byo byishimo kandi Imana ikomeze yumva amashimwe yanyu ayibere umubavu humura neza nuko abaheburayo nabo baravuga ati uko yahoze nubu niko niko izahora nanone yandi yatanze umwana muri babasaza muri biriya n'uyu munsi yatashe muri famiye Pastor Bisengo niyo mpamvu dushimye Imana reka tugushimire tuzabana namwe rwose na madama zatubwira ubuhamya bwiwe ijambo rimwe nanje ndabashimiye nagira ngo ngushimire cyane ungezeho nk'umunyamakuru wa mbere kandi wakoze ubutwari urashaka kugira ngo ugere na hano mu rugo turagukwemvise kugira ngo uzasubire ugaruke madamu yashitse dufite byinshi byo kubasangiza kandi turizera yuko bizagera ku bantu kugira ngo bibabere amashimwe kandi turumva twiteguye gufasha abantu ukurikije amagambo yawe thank you rakoze